Ntabwo uzazana amategeko ngo bishoboke. Reka nkubwire. Ntabwo urambwira se, urambwira iki n'iki, wumva ari iki ngiki wambwira we? Njyewe ibi bintu byawe rwose, igihe twicare tubibanze tubivugane. Urumva ari iki wambwira? Wumve, twicare tubivugane. Urumva ari iki wambwira? Njye ntabwo nzabishobora, ntabwo nzakomeza. Uzabyiga man, uzabishobora se? N'iki ubuze n'iki wowe utazashobora? Mwese urambuza gutanga isaha nshaka. Wowe genda ugende usenge, numva gusenga ushaka ahantu ushobora ko nimugira ahantu muca. Mwese urancisha ahandi hantu kandi mfite hano ariho. Kubera iki? Impamvu nishyura hano ni iyi. Niba umuntu akubwiye ngo umufashe, wamufashe. Nyine impamvu nishyura hano ni iyi. Impamvu wishyura se, wishyura wenyine se? Uburenganzira ufite nibwo mpafite. Ubwo rero uzashaka ahandi hantu ujya kwishyura. Uzashaka nawe, uzashaka ubu nawe washaka. Njye ngiye kujya Ujya washaka. Njye ngiye kujya gusenga. Ubundi abantu barokora ukuntu nzi abantu barokora. Njye ngiye kujya Ukuntu gusenga. nzi abarokore, nzi ko ari abantu ushobora kubwira bakumva. Ariko ubabwira nyine. Niba wowe Byumvikana. namubwira ibintu mwumva urashaka. Kamwihorere. Ntabwo ibi bintu nzabishobora. Ubwo man wagira ngo niwe wacunguye abantu man. Ntabwo nzabishobora, nigire gusenga utanambwiririza umunsi wanjye. Genda kugira ngo ngere, nyaruka, nyaruka, nyaruka. Telefone yanjye wayitwara na telefone yanjye. Genda ukabyara maze Imana ikwiyereka finale. Aravuga ngo sinkakodesheje, ngo sinkagutere hejuru, ngo urabirambiwe, uzabirambirwa, uzanshyiremo, uzanshyiremo amagarisha. Nuyagara nzagukubita ikinyafu bae. Hello baby. Hello. Amakuru? Amakuru meza baby. Umeze neza? Ugeze hehe? Yeah, no kuri Instagram. Uri kuri moto? Wa, ndagukunda. Sawa, merci beaucoup. Mwah. Nuyagara nzagukubita ikinyafu bae. Bya barakoresha. Ah, gakeya. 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 Zana amazi sha. Uje. Ndi bangu. Sinkuva icyo gutwara. Ngiye kurebera bangutse ngiye. Ahubwo se bikabona uri kunyitambika se, ukomeza kwinjira mu Mwanditse nakubwiye ko mfite umushyitsi bagiye kora kugira nawe ngo umara amasaha 3 urayamaze. Ugiye mwana turavugana. Eh? Ugiye. Wiki? Ugiye. Nakubwiye ngo hari umushyitsi ugiye ni sibyo se? Mari bana ngiye mu kigo. Ushobora kundisha urugi man. Ushobora kundisha urugi. Ariko reka ngende nakubaza, ariko nkubaza abarokore ba kera ko bumvaga ubu babayemo. Ako uri gukora ubu uri gutekereza. Nakubwiye ngo mfite. Umunsi urabimbwira nkandi ubundi. Nawe ngo ufite Nyine umushyitsi. ubimbwiye nkandi. Nk'umuntu uri mu nzu nyine bagusabye serivisi harimo umushyitsi. None se umushyitsi Ujya kugenda none se kamubaza. Ujya kugenda Umushyitsi nakubwiye nti mfite kamubaza umushyitsi. ikibazo. Umushyitsi ntabwo umuntu yaza mu nzu ngo Umunsi we ntabwo wanyorohereza. Nkorohereze nyine ibiki? Ubu ugiye Nyine nkorohereze ibiki? Oya, ugiye nkabanza nkakira umushyitsi wanjye, ukagaruka. Ntabwo inzu hari aho ugiye kwimukira, si abakozi ahubwo. Umujinya utipa ari sérieux, man. Swara nyagasani, njyewe n'ibi bintu byo kubana n'abantu bameze gutya nabo ngenda birambiwe rwose. Uze gushaka ahandi hantu ushaka inzu, kuko njyewe ntabwo nabishobora. Ase man, kamubaza, uri kuvuga ngo nshaka ahantu nshaka inzu, ubwo ugamije iki, man? Ubwira uwo mushyitsi wasohoka. Ariko se arasohoka ajya he? Umva rero nkubwire. Ariko iki? Nizere ko banza wumve. Ntabyo kwizera. Banza wumve. Ntabyo kwizera. Nyine banza wumve. Wowe wavuga nkakubwira Banza ati, wumve, banza wumve. Nizere ko mutaryamaniye kuri matera yanjye, nizere ko mutaryamaniye kuri matera yanjye. Ariko se reka Mba nkubaze. narabikubwiye. Ariko reka nkubaze, njye njya kuza nta matera nari mfite. Kuba iyawe ari ishashe bivuze ko iyawe ari Ikibazo ko kibazo Twese gukuraho matera ngashyiraho indi matera. Uko ikibazo kibaza biroroshye. Nizere ko mutaryamaniye kuri matera yanjye. Wowe kuba matera yanjye Ariko ikibazo, ibyo uri kwisobanura ntabwo ari byo nkeneye. Kuba dufite igitanda kimwe, tuba matera dusase matera imwe, iyawe ikaba ariyo yari iriho, ibyo byaba iki? Wari wabona nzana umukobwa hano? Ujye umuzana, ariko ujye umuzana. Nyine wari wabona muzana? Ujye umuzana, ujye umuzana. Umva rero. Ujye umuzana. Uyu munsi Mbese yakubujije kuzana kumuzana? Uyu munsi ushaka inzu yawe. Ah. Ariko we Uyu munsi ushaka inzu Uzi ko yawe, ujyane n'umushyitsi wawe. Rukore Imana ikamubwiza ukuri. Kandi nta n'ibintu byinshi nongera gusobanura. Ujyane n'umushyitsi wawe, ushaka inzu yawe. Iryo ni Ntabwo ndazana umukobwa Iryo ni hano. iterabwoba. Nari nazana umukobwa Iryo hano? ni iterabwoba, uzamuzane. Ugiye guhangana nawe se? Ibyo ushaka se? Ariko ni gute umuntu abana n'umuntu akaba adashobora kumuha serivisi n'imwe? Bro, njye ntabwo nijye wakubujije Hano gucemba. ntabwo ari mu kabari. Sinjye wakubujije gucemba. Hano ntabwo ari muri lodge. Wowe niba ushaka gucemba, nawe uzane ucembe. Hano Ntabwo umva, banza wumve, hano ntabwo ari muri lodge, hano si mu kabari. Kamubaze. Icya mbere, Iyo bavuze ngo korari iraza kugusura, ukansaba umwanya, sinkubaha? Nari nakubuza kwinjira? Eh? Nigeze nkubuza Iyo umbwiye kwinjira? se ngo uyu munsi korari iraza kunsura, Ah, ntaba muri korari, ah, umbwiye iki? Nigeze nkubuza? Umbwiye ko uwo mwanya nyine kuba ntari muri Sohokana korari ngomba n'umushyitsi kwegera. wawe. Wazakareka. Ngenda musohora. Wavuye mu nzira, ndamusohora. Amubwize ukuri. Ndamusohora. Amubwize ukuri, amubwize ukuri. Niba koko wemera ko ukijijwe, ugiye kuko kumva ngo yenda ngo twarwanye ukijijwe, ntabwo byaba ari ikintu. Yenda njye ndi gupagani, sibyo? Kumva ngo twarwanye ukijijwe se, korari yabyakira neza? Njyewe ibyo ntabwo ari byo ndi Korari yabyakira neza? Nakubwiye ni ibintu ni bibiri. Wansabye umwanya, nawuguhaye isaha. Uretse ubu mpaye gute amasaha nakubwiye uwo? Ariko usugerera amasaha kugira ngo Nakubwiye ngo ugende. harashira amasaha 5, nyuma y'isaha y'igicurane urasenze, si Imana irakumvise? Uretse bro. Genda gake. Noneho tubikore budiporomasi, tubikore budiporomasi, tumuzi ubona akamani ku mutima, sibyo? Reka gahunda zanjye zirangire, nawe ugere gute, twese twongere dukomereze mu nzu. Kandi urakoze kubyo. Noneho.